nibyagiye bigaragara imyaka ishize tu ariko nago wasoze utankubite ya blague y'umudayimon umeze nka Shadi. Shadi biriya ya boro yewe yageze kure Shadi babaye nk'umudayimon wafata abaye nk'umudayimon aho Imana iramusigize ngo ngo iki bitewe nyine imyiryo Shadi bafite buriya nago yapfa agiye muri nuza bitewe n'imyiryo nyine agira nago yamumpase koze Imana ifite Imana iduhereza nyine Imana ikaguhereza impano nkanjye yabonye navuga umuntu agomba kuba umukomediye ireba gitwaze iravuga this is a pastor bitewe n'imyitwarire ye ariko Shadibu bitewe n'imyiryo ye buriya mbire Imana yaramurebye yavuga ikibuno kigomba kumutunga buriya nago yaba pastor ndakubwiza ukuri njya mbivuga buri gihe ukagira ngo rapping ntabwo yaba pasiteri kubera iki imyiri uriya ntabwo yakirukana umudayimoni mu muntu imagine ari kunyirukanamo umudayimoni Shadibu kwa kundi babesaba imbaraga pasiteri avuga toka cyane mu izina rya Yesu toka genda umudayimoni ukagenda Shadibu uriya ibaza ari kunyirukanamo cyenda mu izina rya Yesu cyenda se cyenda umudayimoni ushobora kwikara umukaye tukaruka mugarukemo ukamugaru uriya ne yacuruza n'inyanya yazaza bitangira ubuntu niyo yamavusa adafite iduka nk'abandi yazaza bitangira ubuntu imagine ari gucuruza nk'inyanya urashaka zingahe ndashaka izijana izijana n'eshatu gusa guse ko mwamumeza fata urundi basi yazaza bitangira ubuntu kandi buryo umudayimoni nongere mbese umudayimoni iyo bawukwirukanyemo buri gihe ugenda uvuga nkawe uko bawugenda niba ari Shadibu niba ari Jay Paul ugenda uvuga nkawe imagine bari kwirukana muri Shadibu ugenda wirya nkawe Shadibu wenda bari kumwirukanamo ni Shadibu bawe wirukanamo cyane ye Shadibu bari kumwe toka cyane mu izina rya Yesu ndagiye toka ndagiye ariko toka mu izina rya pastor ariko Diamond ntabwo yari yanyishyura kubera iki ibyo bafite ntabwo ari ibyo ahubwo ujya kwikanga kampani yo muri Uganda iri kugurumana niyo yahiye amarozi yagiye iyo ngiyo ibyo bafite ntabwo ari ibyo gusa icyiza cyo wenda bafite amaprotector biriya babyita nka protector nka bulletproof na ibyo bafite ntabwo bafite